Demeni yarifashe yica kotera tici biramba baza aririmba ngwiki ama supasita siyo mata faka maseti yarinda ati ama piano ya choga e chari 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 tici ari gusoma ibiganza ibugaguta soma ganza inapata inafeti ariko buramwe hari ahantu yagagira akicara akiga akamuvuga iki we itaha iwacu ene tonaje brousse melodie yaba yabyumvise ahubwo byo baby naguha melodie umukobwa usabana cyane naguhana mico agakora makihuta cyane yanika agira ati ese birakwiye ko twibwa ibihangano byacu bitwaje ko nta ruvugiro tugira twiyambaje RDB bikaba ayubusa n'abagerageje kutuvugira bakabita abasazi bikarangira bifashwe nk'agatwiko RIB mudufashe muganirize umugabo witwa Makacha kuko atumaze ibihangano byacu agahinda karenda kutwicira muri ghetto much respect yago ugerageza kutuvuganira nubwo mutabyumva gusa kuri kuraje kugaragare big energy kubakomeje kurwanirira ukuri muhishwa do you know that team called big energy muza gushyira kuri statistics zanyu no kuma story yanyu niho ribu baregera mwarageza mu gataginga kuri ngiye cyo cyambe uku nukuba ku karibu na tujye muri logic kandi mudukurikire makacajyana flash disk akajyana muri studio ya element agacomeka kibahindirimba kazitano uko producer barahemuka cyane Bob Pro Bob arahemuka a producer mu Rwanda barahemuka aba producer bose nta numwuvuyemo uretse kwa Crema wenyine amakuru hari rero ngimpamva album yatinze gusohoka ngo nuko irindirimbo nyinshi ziri mu birego ya Bruce Melody birego bwoko ki muri ribo z'abantu abahanzi bajya babura indirimbo producer akababwira ati ntazi hari bakamenya makuru ko ngo Bruce Melody ngaro wazitwaye yego ni pone ka ngo amagaye ndi mu kiganiro kuri Freedom TV Rwanda eh ndakoma post wa watangaje irimo amagambo akomeye avuga ko bahati Makacha agenda y'ibindirimbo se koko ASMR ibyo yatangaje nibyo indirimbo barayimwibye ukuri ni ukuye kuri gore nuko agenda y'indirimbo zacu bazamenya kuri neza album ya Bruce Melody nisoka bivuze ko kuri album ya Bruce Melody sari indirimbo nyinshi bahati Makacha yagiye bakaba akazi mujyanira harimo ni yawe mu kiganiro twagiranye mushize na bahati yabihakanye yivuye inyuma haba ari facts zihari zigaragaza ko ari ama project arenze imwe yanyu yaba yaratwashyiriye melody ugasanga indirimbo ngo waratinze ngo undayitanga ari byo byagiye bibabona kuri noza kuri okama ugasanga indirimbo yo ngo yagurishijwe ari anyways K John saa saba z'ijoro n'iminota 16 aha posting ati kuki Iribu ishyirwa mu majwi mu gutwara cano ya yago Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzo karindwi 8 12 13 044 kubifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa Turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe n'ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira n'abantu batandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar resto nziza ikuwego rwo hejuru uza kubagana wa makozo karindwi 8 0 44 37 87 ndabasuhuje
yemwe mbaye ni kaze ni mutubana umusuko wundi mwe mukunda mukana kurikira amakuru biganiro byacu gatano kuri gatano ni 3D TV Rwanda yeho nitwa Romeo Janvier ndikubwe na P Onika Suezi awe awe we ya P Onika Suezi je naje awe ndi ndirimo je gusohora Pi Onika Suez nixiyambaga katero katavuga ari insoro sashimwe mfite masha project pizi sombrero yo boy yo da no broski yo mfite ndirimo bana ntago mbizi wallahi mfite ubuzigo ngiye gusubira no wadanje uteye ubwoba oh yes eh fireman siri mu jiza sura manager wa joyeuse yego utwa gusijene Nadia nana ngo no kugira mvuko ndenze ni gitara recording yego barahamagaye dogan ndi busy agatero nje gusohora kazasohokeje bazaho kameze gute kameze gute aririmbe sinkaririmbe karirimbe twumve twagiye yo navuye kure kamumvishe nuza pioni kaskwezi wajyaho ngo wanyerera mamere gusinzira Zaze n'uko kugira najya gufata ibitotsi nuri kayingoma naziriye nine shaka kumanura no kurisha kushiko nono hari indirimbo yitwa Cooperative cyazeho Cooperative na Diamond Diamond yari faje yica Cooperative biramba baza aririmba nk'iki I'm a superstar, see your mother, fuck a masset, yarinta. I think I'm a piano, ya chuga, ya chari, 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 chichi. Ari gusoma, ibiganza, ibuga guta, soma ganza, inapata, inafete, ita. Ako rero bavuretse gatwa ngo ano kwiyesperasiyo bavugire amanya data uyu muhungu nihora moye neze ni gara frere kuko amasura namwe turi beza twese ngenda turakunditse dufite inyinya se oya gete za stade amahoro twese turazifite muri byo ngibyo ariko shamwa namwe wabonye ko yo sport Rio de izabara muri stade amahoro wow bro Sha aramuze ngo ntakipfira kuza ngo stade abari yonyine. Aho yarwa abanyarwanda kazi. Ndiye ndidara cyino ndumureyo. Stade mahori zuzura kandi yishize ibihumbi 10. Kugira ndabyemera ndo apane igihumbi. Wonye ko ngo ihuriranye mu mahoro. Bishize igihumbi. Yego. Rayon Sports yishize ibihumbi 5 cyangwa 10. Kandi stade zuzura izatwika inarenzeho igere hejuru. Wabonye rankweto ayishiremo. Onke rakani bajambaye mu kwamaza umukandida. Ramu jamwita Kabwana. Itwa Kabwana. Itwa mwita Kabwana. Kabwana. Bamutari kase. Kabwana Celeste Kakwandi engineer wa quartier. Bombo Kalana de. Ya, ugiye kwibi by'abandi nawe. Ya, tabagwe kandi oya. Ukuvuga ngo. Ukuru mu gihugu. Ukuvuga ngo. Ya, babariruka. Cyane kugereza ni ibi. Ni ukuvuga ngo irankweto nkimara kuyibona. Mhm. Sivuga nti RPF irategura. Kandi ngo ndazose ni kugipfunze yego akizo gihari ni kimwe abafaranga nomero darayasubiza yego sasa kosa bahaye miliyoni desa wowe ndavugiza zo kwamaza umukandida aya se uzabaze Claude muri kikase eh ahubwo ikizo gikomeye kihari ni uko Melody ngo hari imitsi atagaragaje muri campaign bitewe no kwerage muri toramo hirya no hirya yiye mu bibiriki uzero ko hari utumiriyoni bazamukata nka 30 Eh ariko ogera se? Oh yaragiye hirya kogoga. Eh uri yarakunzwe ibintu bicamo ariko mu Rwanda garuka gakye gakye iza yogera wenyine vuze ko zakatwa dufaranga. Cyo ntago mzemeje. Ako ni yindi rimbo ndagushimishije muri campaign. Hazabati. Oya mbire shano numva niba ukurikira. Ya mbere. Azabatsinda Kagame yarukuye kumweto ayanyawe n'amagambo byari byananiye ngo politike nziza amahoro mu banyarwanda byari byananiye avutichko ni kabiri ogera ntwariya shemarya nyegera ogera
ogera ogera gatatu gatatu nimwe yirusizi kagame we enyanya enyanya iyo ngiyo kane kane rero indirimbo y'ibihe byose kuri jewe bahita thank you kagame thank you kagame thank you kaga urashoboye Paul Kagame turi kumwe nawe gatanda muzehe wacu muzehe wacu ni wowe ni wowe ni wowe mari ni amuje marno intore masamba na Sentore Lionel not Sentore Lionel Ruti Joel Ruti Joel Muzehe wacu kajuro muzehe wacu kajuro muzehe wacu muzehe wacu ariko iyo muvuye mu byaro muje muri Kigali kibi cyane mutegeze no gukora umuziki hariyo wibagiwe rero ehe se jano se se niyo nazirangira hariyo utashyizemo kandi bimerite gendura abanaga amva gutera gendura abanaga ingobyi iraguhetse ingobyi iraduhetse ni rutica umugambi we gendura abanaga gendura abanaga ashatse kuvuga ko twese bahanze turi abanyacyaro oya abatazi kuririmba haja sopa na jana mwenye charo nawe eh iya gose ngano witabagwe Philipita muhanga joyeuse simbizi ariko no mucyaro dori mbogo azaba bavuze dori mbogo mwize iyeze gutukura ngo dori mbogo yitwa umubyeyi wakubyaye aswe yitwa vava eh sina go muziki kuririmba ako ndagerageze bise byo ko ndirimbo iri cerebro ni zari gimana uko ndajya kuri coding nje ni mugoroba ako na mapiano ko mapiano byose uzase kuvuga ngo ndo gutwa gutwa so gisora usi yango nti yaririmbye nje nawo niki kuri ariko bazi kuririmba we mara bose mvuze mara bose bo ruguru vuze ni uzi kuririmba eh na Philippe azi kuririmba aya mata karyoshi atestinga nkayo mu mutara Yama pusi biri hehe mutwitereke twinkwere preshi zamuka ndisinya ngotwa urumva rukuntu ibona giye gupfa vuga amagambo ya nyuma eh hari abantu muri ndirimbo yagiraga ngo yarari mu kiziko eh ubu ngo wanduke mu ngo kuruyenze Kadafi arayikubise bitara aho anayicumuzi kabisa Kadafi ni imbobereko yumuga Kadafi yakubisemo kana hantu habuze umuntu wahitawe mu bishingo cyabyo eh wa undi uganwa usa nka kiroso nduzaze tumeze gutya eh yagiye mu ndege ejo bundi ntago uraya arafate ka boy ndege yigiyemo wallahi yeje ikamembe yaruza kujya nzapfe ntagiye mu ndege uriya yahitaruka agiye mu ndege ka boy yagiye mu ndege kamembe sizo mukire wa mujyanye cyo ntago ibyo bintu cyo ngo bageze muri hotel yagira ubwo kwiryamamo yahita yahita yigarura mu ndege kuwe ngo byicukuze ibyo muntu ari yaka ngo yitse yaraye hahandi muri systeme de technique ari wabona yubururu kaboyi yubururu aya izonje ni z'umutamo ni z'umukara naho bodi sageze ngo zirazagaragara ariko se kumbwira utambwe ibi bintu bacha kujya mba kwita utwapudete twose tujya dutandukanye yego uziko Kylian Mbappé rote yasabye Jesse Lamine Yamal yagize umutima ukomeye cyangwa kurumarika Lamine cyatangaje inkuru ivuga ko Lamine Yamal yatangaje ko Mbappé wamusabye i Jesse hibaza iki ngiki Mbappé yaremeye cyangwa nukwiyoroshya yaremeye kigize imyaka 17 uyu munsi yuzuye andusha ibiri ariko uvuze iyo umaze umwe inzoga Yana sabisi jiruko umeze neza
Eze w'inzoga. Niyo burambe mu yirambe mukungwa dakurahiza. Yakomaza urumusinza kurusha ibi. Haga samuze je ni sindisha. Ariko urizihirwa. Buratsega. Byajoro dutandukana. Eh. Turi kureba. Wancese. Eh. Ba Beringamu na Watkinsi. Eh. Watashe ryari. Simurikerera se. Gora buraye se. Ah, wasa bora rumya Kigali. Ngo iriya bari gifunguro. Ngo bira funguro jara. Rafu, wabwirwa mama kobwa ngo buretse gato. Mujye umenya igihe matariki yanyu. Wo munahoze mu bwongo. Mujye umenya matariki ya periode mujye mubara icyo bita urunigi urakize urunigi. Ntago nduze. Urunigi umuntu arabara ngo nzajya muri periode ryari? Barubara gute? Kujya mu mihango ukuntu barubara ukomenya ngo nzajya mugurya. Wowe upanze konta n'umuntu uyigiyemo kuyosogoda rya nyuma sikewe mvuganye abasore b'i Kigali nje umusore jo mundi yarambiye ati ngiyewe mbona umukobwa no umusore rwose umusore ugikwerere ubwarwa bw'inyinya rwose ni nyinya igikara umusore yari igikara haga nta nyinya afite atuye hari igikundo nje ntuye kakiri yivuganye n'akana sha aragasengera kavuye igisenyi sakina bagatahanye bageze mu rugo kama kaje muri periode undagara garade pione ibimbeho nuruva gusenge copy paste kuri mirere uri gukamera copy paste kuri mirere rwose byamubayeho nawe aririmba urwa bunye ariko kuntu waguraga mbese ngemba naduhembwa eh urakaguza eh ni hari amafaranga yabaje urabona rena chonze n'umutsi numwe urabona achonze Musharuza, et je vous dis ton. Yes, ça goûte. Comme Arago, et dans la jungle Chiemo. Et un tanger, et un mot. Voilà, la timum, heru, you shop. Ah, la singer. Il y a un mot, car il vous guichure. Mum, heru, you go, you. Autant de cachons, on a dit. Eh, mum, heru, you go, ta boss. Eh, comment you come, et je vous dis, ça n'a rien. Ugonaje ngo ndumuga mu gitondo bivuga ngo yicuze ubundi. Ndabona ibyo cyose wicuye. Narabonaga naje kwa ngo yaboyaya. Oye mu gitondo ya wicuye. Ukareba kuri balance. Bituvuga ati kamba yambaye kabisa ibintu biteye ubwoba. Ariko byatera ubwoba byagira gute? Ntibyatera ubwoba kuri tujyo nabonye. Tavuga kiriya gifaransa Bruce Melody yavuze. Nakwena niwe kuvuga. Aha. Wese mu seminari. Nize mu ngavuga. Tukiri dubuze. Tu parles français beaucoup. Je parle français, monsieur. N'est-ce pas? Si. Bruce Melody, avayina se vous mouvirez. Bara angije. Kore nerive yo. Obati. Aba ba ba ba. Aba ba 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 ba. Comment vous m'avez dit? D'où viens-tu, monsieur? Eh. Bah, il y a un séminaire où vous avez D'où viens-tu? Nous allons oui. D'où viens-tu, son anguichi? Ah, on ouvre. Eh, ndavuga ngo oui. Abulundi ah voilà. Uko se mbaga ngo ko Abulundi. Ndakumvise. Iyo ngasubira manu. Iyo ngo duvieti. Duvieti. Aha. Urumva. Uvye uvuati. Uvuati ni urajya he? Duvieti uvuye. Duvieti. Eh, ndavuga uvuye. Duvieti. Je viens ngiye. Wagira vanga hare kure bitu byo kuvi hare kure. Bitewe duka twasubiza. Hare kure. Ngo hare kure. Urumva professeur abaye ati duvye ati monsieur ndavuga ni oui ntago nari nzi byari byo yego abaza ngo est-ce que tu es mu ukubaza ngo uri gipfa amatwi ndavuga ni oui aha urushirwa amatwi rwa rwagezeho ndavuga mu hoye iki ngiye ko ndivuga nti oui tu peux monsieur tu peux français mais bon quatre coupes twagiye comment vous sentez-vous pour aller au stop au Jumla Comment vous sentez-vous pour aller au stop au Jumla? Vous êtes déjà prêt pour le stade là? Cha? Kuti gavira gatsinga. Hava yo mugabo bitaga birikanya birikanyi uramwibuka? Ntumbwire ko atari yarize. Birikanyi akaba umugabo Wari ufite umwana w'umukobwa yakoshaga inshuro zirenze imwe nibyo ra cyangwa yari amadeni eh nagarutse sibiranya birikanye yari w'amadeni birikanye afata ideni agenda yambura abantu bamwe n'abandi akambura birikanye yigira inama yo kuzajya yigira ikiragi
mbirikanye bamwishuje ati okay ngaho nyishuza turebe mugore wati mbirikanye none se twadufaranga kwatumpaye ko narindo keneye ubwo ni Bruce Melody mu bubirike Bruce Melody waririmbye neza Bruce Melody oh t-shirt c'est beaucoup Bruce Melody félicitations Quel est ton âge, Bruce Melody? Il y avait Abdou, mais je sais pas. Mais tu sais quoi, Abdou, mais Non, Je suis là. Je suis là. From nothing to something. She's nursing. Umuntu ntago muzi. Ni ibyatsi ni igiti cyitwa umugwegwe. Umugwegwe yanda kimwe. Ni igiti na igiti ni imigwegwe yarakora mu imigwegwe. Yego. Umuntu yavuga
gwayo Rwanda ati ni mu Rwanda ati byandika kandika urwanda rwa rwa rwanya rwa yarana wa andi ku mugwego kandi ku mugwego ko bisanzwe ati ngaho soma rero ahambira kandika ugo agasoma urwanda ha kabiri umugwego none se bihurira hehe bino bintu kuri kuvuga kimwe ati burya habaho gwayo Rwanda na gwayo umugwego ati ugo gwa rwanda sa muntu rwanda ebyiri ezageze gabeshe no no ngeta mbona hari abantu bahohoteraga kumwe twajyaga gusoma imbere turi gukora cyane ko yego dusoma umwandiko eh turi gusoma nk'umwandiko ati nuko azana umugwayi ati handitse imiki umugwayi umugwayi umurwayi umugwayi yari kwa nuza kwa pamera nkanjikaga ariko araka nca kubaza muri comment bakambwire kuvuga ngo amagana he ni ikinyarwanda ugiye amagana he uko abantu bihuye n'ibyo niyo kunda gukoresha cyane abantu bibutare amagana he ugiye amagana he ni ikinyarwanda babimbwire ugiye amagana he cyangwa akora kuvuga sinzi nago mbizi ibyo ugiye hagana he hagana he ugiye amagana he ugiye uragana he ntabwo iki nicyo kinyarwanda uragana he uragana he bo rero bavuga ngo ugiye amagana he urajya he ugiye he uragana amagana he amazi meza n'amazi amazi ameza ni ku meza amazi magari akuruka karemba kacyera kabaga kitwa ngo reka tuyamaze nta kibaho acyaka atakibaho nashaka babaho amazi amari nyota n'amazi yahuye isoko y'iwacu narayanyweye amari nyota warangiza ngo urongo muri 2007 eh warangiza ngo urongo muri 2007 uzi publicity ngena nazi eh usatwa je kutazi publicity vuga ngo messier messier emoni Shiga me bare toka toka eh muzungu kuri gusa SMS manisa twose ari publicity wabanye hamwe na kushaje agasozi ndatwa ari publicity nyako me kushaje ari publicity ya Tigo ikutukara kejo bundi Tigo yahageze ejo bundi se Tigo bazaga kinjira ngo bagajye bagafungura mfite sheri ejo bundi mfite sheri ejo bundi nasire antuza Guri godora rya Rwanda fomo guri godora rya yonzi nanjye nyizi gutyo nyine sanga ndivuga ngo ndayize radio Rwanda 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 eh adiye yawe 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 kuri gadoro byacu ndivuga zasabwe eh wagira ati guni yejo bwo bera bihe byari byari sawa kuko umuntu ahamagara ati ndasaba indirimbo yitwa kiramutuna kiramutuna demo yake oya kiramutuna ngo yande ngo ya demo wake eh undi bara abantu babiri indirimbo yitwa kiramutuna kirayiriya demo wake simwe ngo ngo nasabye ndiye mu gutanga indaya murashaka iki ngahita yitura mushiki we na mama bicaranye ngo ndayitura mushiki na mama mushiki wa yera mama ngo bicaye hano ngo banurege indaya murashaka iki ngo cyangwa mu baturage yitwa ngo utujede utujede sha cyangwa cyagi ko eh ndukoresha penalty eh ndukoresha akaweza kwitura mama wawe ndukoresha ndukoresha penalty ngo imana ya mana bana banje ndukoresha penalty Mana yamana sinshaka kumukaga sipari yaje yambaye akamini hejuru muka potifari mukaga sipari yamana mukaga sipari gaspari ni potifari nzi kare muka potifari wa wundi wagerageje Joseph harya potifari ni wagerageje Joseph muka potifari ngo Joseph urya yari bogari ngo Joseph yari ameze nka yago yarazirikaga kara gasamba umukubitwa n'inkuba nyine ngo yego Joseph yapfuka gutanga ari kuwahaye mwaga muhaye yaramuhata yarire kuraga eh atompaye namuhata akamuhata rwose bibukanye akenyegeze eh aya kaje Joseph ya uranga impamvu ngo Joseph ngo wenye mu kapo difari kakavuga ati hapi ariko ngo arahantu yagagira kicara kiga akamuvuga sikiwe itahi wacu izina bamwitaga ndiziranyo na Jaras muri Katherine ni mu bantu baryoshye mu Rwanda umuntu wabayeho neza bayeho neza pe imodoka nziza umubyizi ukagenda neza akarya neza afite abakobwa beza byose mbese muri make ni sawa cyane arya iyo ndirimbo baby naguha melody
Mukobwa usabana cyane. Oya ntagara usaba. Naguhana mico agakora makihuta cyane. Uruganda rwawe. Uruganda rwawe. Bafite bafite isiritarizi za kamarade na mico. Ari ndi ngo wajemo. Ntago twamuvuga. Winyamata nawe buryo ngo bose ndagatebo kamwe. Akora kare cyitege ntago navuga izina rye. Jambi nawe ndakugaye niko ntawo wabyumvise ndagice cupa cyihoreshe yi nawagenda gake nuko ingo niho bipfire rega birimo dukaza abastari rwatubyaye buduru eh so bona renje agendamo eh kuva nyabugogo aca kimisagara agera iwabo hariya mu gitega eh akoresha iminota itari munsi ya 40 abayamanuye kirahure kiri hasi yafunze isambusa akabo karanga na matatuaje amwe ayandi yuramubona neza ndimo cyane rwose gifa uburi muri mukirahure kuruta uko uri kureba ha imbere muri yego bita shaka yego eh akaba gutwara muri 2023 agenda gake uretse gato umvivire yo modoka ako wayi bari kubambwire uretse gake nyo ntwarira mu 10 gake numva kuno rero agenda gake ongera ugenda gake agenda gake agenda uretse gake uretse gake oya yo modoka yitwara gake yagira kwa mutwe agahita yinzira bitense aka agenda gake uko ntaterera iyo gute agahita agatunze ubukuru agatajyana mu imbere agahita agera neza agera neza cyane amwe handi gabanira agahita kati umoso ahubwo dore mico dore ko nimico twara wari modoka zitwara president Ziba ziguruka ni burupa. Uri ngo yige gutwara mu highway. Eh. Buri yango mici burahaye. Ngo ni abo transporter wa mbere. Rekagenda. Ubita mu ryina hari va. Akabageza hagiye akigarukira. Ayiwe data we. Mbarira cyane. Yego. Nabonye poste ni poste nabonye kuri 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 WhatsApp rw'umu sister witwa Keza. Ni poste na fatiye screenshot ntago yansiga y'umuhanzi rero ampe telefone yange tujyane yego ampe telefone yange tujyane y'umuhanzi witwa ngo Ice Melo nakubeshye kireka numfasha umbwire indirimbo ye eh mfasha umbwire indirimbo ya Ice Melo kana muri ribiceri nigeze ku promoting aho twara mwa mo bibye nawe arimo oya nubabona muri ribiceri yamaye ngo mu ako namugejeje kuri flash umusigaho ratwa turitahira kuri ingi afite ndirimbo yitwa for love niyo nigeze kumujyana kuri flash ageze tabusiga nyine ategereza ko nzamujyana ngo muri vasa sarahema yego yanditse agira ati ni post yakoze ku isaha y'isa 7:08 I think ari ku munsi wejo yandika agira ati ngira ngo njya nimero ya telefone nawe nta nimero yange agira telefone nago ne kubona iyo status yiwe nyine uyifite niwe wabonye status yiwe yego yandika agira ati ese birakwiye ko twibwa ibihangano byacu bitwaje ko nta ruvugiro tugira twiyambaje RDB bikaba ayubusa nabagerageje kutuvugira bakabita abasazi bikarangira bifashwe nk'agatwiko Rib mudufashe muganirize umugabo witwa Makacha kuko atumaze ibihangano byacu agahinda karenda kutwicira muri ghetto much respect yago ugerageza kutuvuganira nubwo mutabyumva gusa kuri kuraje kugaragare big energy kubakomeje kurwanirira ukuri muhishwa Do you know that team called Big Energy nago nyize mbibona kwa yago Big Energy ni boro ya yago irimo abasanibe akenshi baba upcoming cyangwa underground kuko niho bisanga abahuje gahunda barogana yego uvuga ngo ya Big Energy irimo abakomedie Mavide na Pazo
Arimo uyu Benovio. Eh bamo muri Big Energy buryo? Eh Benovio irimo na Jackie. Eh akabamo aba bamero nyina ba Petros bari kuzamuka. Bose bayibamo. So ndibaza akibara ku posting yo post Ice Melo. Mhm. Mine house mbivuga Romeo. Social media niho muregera. Inde kuri Instagram kuzugashira kuri status ya WhatsApp hari nimero y'umuribu ufite hari nimero y'umugenza cyaho ufite ari byo status yawe wese byivuze kandi kire kugizana kiratangirwa ku aho kire gutangira ku biro bya riba kuri stations zigeze zitandukanye station ya Remera gikundo rweza amenyo kimihurura ku byicicaro hose ari byicaro muza gushyira kuri status zanyu no kuma story yanyu niho ribu baregera mwarageza mu gataginga kuri ngiye cyo cyambe uko nukuba ku karibu nje niko mbibara njewe kuko kuza buri gihe nabyita ngo ikira kuza kwiregera kuri statut no kuvuga ngo nyine ntuzanikorera no kuvuga ngo ribu ntifite office cyambere nje mbibona mu kuba ku karibu abantu twese twese dushaka turegera kuri social media tugabanye kuba ku karibu tugerageze ribu tuyubahe tuza ikorera tuhaje byihuze wenda uri mu diaspora uri nko muri Canada cyangwa se muri America cyangwa se Pologne cyangwa se muri German ubye ke Maroc cyangwa se mu Buganda utashobora kuhuza mu Rwanda wahitaginga kandi nabwo ni kuri Twitter yego cyangwa se warayandikiye muri DM niba gusubiza nibwo wahitaginga nje ndigo mbibona yego warandikiye kuri DM niba gusubiza n'icigano nyinshi bafite nibwo wahitaginga abanyarwanda abanyarwanda kazi tumenye ubwenge ariko numva ariho nuburyo bwa email gutanga ikiriho kuri email cyangwa email ibaho naho kuri X yabo kuri Twitter yabo tugerageze tube aba professional nuburyo gutanga ikirego mu munyamuga mu gutanga ikirego umenye ngo urabigenza ute kuvuga ngo ushize kuri statut kuri story ibintu ubunyamwuga kuri njye no kubaho karibu kugaragaza ko idafite icyicaro cyangwa se ibirikoreramo kabiri Ice Melo na muhamagaye mfite code ze ndubu turaza kumuhamagara mu kiganiro yego namubajije nti ese koko makacha kwibwe indirimbo aravuga ngo yego ndamubaza indirimbo yitwa ngo iki ngo yango sibwo kumenya indirimbo ukuntu yitwa ngari kumenya ko yanyuye indirimbo yarasohotse se indirimbo namaje indirimbo irahari ngo yangiri kuri album Bruce Melody agiye gusohora ndaza kubigeraho ndabenda bikubikije ndamubaza nise uza abandi bantu yibye indirimbo arambwira ngo hari abapeti benshi yibye indirimbo ndamubaza ngo abo bapeti b'indirimbo urabazi wabambwira ngo yasigombwa kuba kubwira ngo ariko barahari yibye indirimbo ujye ututwona byo kudushyira muri context de memoire kuko turaza kutugarukaho ngo hari apeti b'indirimbo ngo ariko sigombwa ko tubavuga ngo tuzabagarukaho ngo nabo bazivugira nabaza se none kugenda ugashyira kuri story ko yakwibye indirimbo akazana da peti benshi ko udashobora kubavuga so kumuharabika cyangwa se kumusiga icyashya we ntiyajya gukorega ahubwo ari wowe turi kujyana yego niba abapeti udashobora kubavuga abo bahanzi par exemple njye n'urugero tuza nkavuga nti Romeo akanda akanyenyeri neza avuga nti hari abantu bashinjwa kudakanda akanyenyeri urumva yego abo ngabo ariko David mugara ku mutara buntu agikanda akanyenyeri abavuga havuga amazina ariko ntago navuga ngo like ibintu byaje muri libo mugenza cyaha mu bintu bikomeye urasa ku ntego uvuga ikintu gifite ibimenyetso uko ari bigenza icyaha yego ikindi iyo waje ukavuga ibintu kuri ukaza kubishyira muri social media uba wishi iperereza uko nivuze ngo bakaca yibye cano yanjye nako prito indirimbo ripigenzi cyo cyakira ukuntu yazibye bishize ahagaragara makacasi by'ibimenyetso yego aho ngaho bawishi perereza nibyo urumva kiri kuvuga nibyo ndamubaza nti ikirago waragitanze ntacyo yatanze niba utaragitanze se hariya niho baregera umusani arya indimi ndabwira nti muramuke mugire ijoro ryiza nahise nkora iki nahise mvuga nti bameze gutya byanga byakona hari abapeti batugenda bavuga ko babiba indirimbo hari itsinda ryitwa NY Band witwa DJ Passing we yibye indirimbo iri ya ndirimbo yitwa ugenda kuri abantu bajya kuri tubaraza kuyibona byo yitwa Somari yakoranye n'umuntu
umugabo ufite uruhara yitwa Soma mu papa w'umu papa ari kuri piscine ngo Soma ngo iki Soma wongera usome batangira bari kuri piscine ndaza kuyibuka yego ndaza kuyibuka ibyo byaragaragaye bari mu mushinja DJ Pass bakandira kanyera babwira ati Igitoki cy'inyamunyo cyaranetse. Eh. Apeti barasakuza bigaragara neza ko kuko bisa. Apeti babaga barambwiye bati yaje kudukangira akayera tubwiye ati muhumure mwabana mwe sinarinzi ko ari yanyu. A producer afite amakosa yuko a producer batanga indirimbo z'abantu. Urumva? Bijya kwa tuvuge urugero nko kwa Kizi. Urumva peti muto. Indirimbo yabana ari fresh. Agata bwira urugero nkamero dati ngwino ngukuta karimo nabanya karimo karyoshye. Kandi na mupeti mundi yayipfusha ubusa. Ngwino yifate. Ndenge turabizi ko bibaho cyane. Ni henshi. Even if na Beyonce ajya gushwana uyu muraperi umu hari abantu bakurikira showbiz barabizi umukobwa w'umuraperi. Yabasaga yabahejo bundi. Muraperi aha akabikwibutse. Jay-Z I'm gonna perform in the kuri stage no na Beyonce batabyibuka hari umuraperi kazi waje abasanga kuri stage Jay-Z aramu Beyonce aramuhubanura mukora kuri stage aramusunika mu mukoro nkuko jumunya gatebo kuva munsi ari saba beef no no producer indirimbo yakurikiye yari hit bya danje iyi ndirimbo ya Jay-Z andi ba Jay-Z cha mana we nanyu mutwe wanje n'inzoga nyinshi ntagari inzoga nyinshi kuko inzoga ntago zinywa ndazinywa ahubwo menya ari ugutinda mu dushe se yego birashoboka kandi amavuta ngo anashira vuba amavuta yo ngashira vuba se icya gikota uri kimara icyumweru ndakubwira ariko kimara icyumweru pari nini ni cya tanu ahubwo ushobora kumara icyumweru bibiri nuko kandi woga gake umugabo yoga ubundi kabiri mu cyumweru kuwa mbere no kuwa gatanu ajye muri weekend ajye gusohoka nuko uyu mugabo ariko umugabo nunuka ga yesu aso mugabo nta uzi oya ntawo uwo mugabo ntabwo ubaho abandi bazungu ntabwo twoga abantu twaturutse iburayi abatwaturutse muri amerika muri erope ndahabona ntabwo tujya twoga cyane nibyo mwisiga imiti ituma mutanuka cyangwa mununuka no kuborosa ni gake buri mu mahinga ka kirida nkagira nkihaganye gukura mutwa nijoro ariko dushobora kubamo nk'utwejo ubundi uwo mukobwa bamwe indirimbo Beyonce arayibona so tugaruka ngaho kuri bayago rero abaproducer bashobora kwiba indirimbo bakayiha abantu ariko kuri njyewe ntago makaca ashobora kujya kwiba indirimbo ese makaca ashobora kujya kwa element urikumva makaca ajya kwa element ubona agashyira flash se muri tujye muri rojeje kandi mudukurikire makaca yajyana flash disk akajyana muri studio ya element agacomeka kibaha indirimbo akazitana makaca yajya kwa to the hit producer wa kid agashyiramo indirimbo bakaziba makaca yajya kwa fazo akiba indirimbo makaca yajya kwa prince kiz niyo tujye hari ibintu abantu bagira ibintu wamugani wa wamugambo baduha inzoga tutariye bapapa habi bande mujye munywa inzoga mwariye sibyo uretse icyo tuma inzoga twariye mani iyo ufite isura ikeye ni ikibazo abantu baduha inzoga papa habi ni ikibazo mwajya munywa mwariye mwabagabo abantu mukurikirana live cyangwa se ibiki hari abantu muri kubona ko amasura yahindutse yashaje ari gusaza bagifite imyaka 28 mujye munywa mwariye mwana ibiryo nibyo bya mbere wariye ukanywa amazi wa shantando ufite ufite ndi sikayito aho ngo ndabengaranye muri sajya ndi kuyabwiye nibona sketarabwiye ngo ubwo biyanye yayikuye ngo ndabengarajyayo ngo gafata izino ndazacu ngo zigeranye n'amabondo usini nkira nagacuma kumudori uri neza rubuka nuko tujye dushyira muri logike bahati yajya muri sizo studio mvuze akajya kwakira muri kenda music akiba y'indirimbo akazanira Bruce Melody dore ikiba ni iki ngiki ari nacyo cyabaye kuri uyu muhungu kodokarito kodokatun yego ya ndirimbo ye bayimwiba ntago yanuza ya Juno Kizigenza ntago Juno Kizigenza yibwe indirimbo ya kodokatun
Vous avez quoi producer? Avec une Fanta. Une Fanta là? Une Fanta. Chaniki. Package. Package. Eh. Avec quoi package? Qui me sent, quoi? Package, on me dit. Ah non, la casse. Comme on me dit. Où carré l'imt? Carré mon ami. Na mohombe racha. Juna na mohombe racha. Yara mohombe jadi. Yasebe yus. Kando kuno carré carré yoshi. Yine ibintu mo ubugome ntago biri ntago biba bya fresh package arimo yereza birakunda namakacha byo ndimo mushinda babantu cisarizwa rezo makacha yaririmbye harakazi bibi yaririmbye gute wenda rezo makacha yaririmbye sezo kwa yuko gusora indirimbo se itata muri just family yo kugitike wenda akaba ariyo yibyo harida uwitwa yago abisobanura kuri live yavuze ko yirirwa bamuguriye akamodoka ko kuzajya agenda atembatembera mu studio kamande nsoze nyine uraza gukomerezaho tubwana nibwo ni akamodoka yatara akamugurirwa tugi nkomoko yako yo kuzagenda agenda mu studio agenda areba ahantu hari utuzi kitwiza akatugurira bya bifi binini note kubyiba ngabiterura bijyane agaha amafaranga ba producers bagahita bazi bamuhiye projet wa mwana bakamuzimya nuko yabisobanuye yago narivuze ngo zero mpereye ku modoka uribuka imodoka makacha yari afite bwa mbere aracye gukwiza yari ishaje jeep yego imuryango umwe yego yasuzuki yego ndayo yabaga ngo kwiza kwa kwamuza kwa mutwe hitabazwaga abantu eh cyangwa nka abari inyuma bakabanza bakavamo bagatega moto bagahurira kwa mayaka nuko iriya modoka ya makacha guze rero ngo ni impano y'umugore eh iriya yindi eh mugara mugati umugabo wanje ndagukunda urumugabo mwiza ugira ikinyabupfura ati uko uhora ugenda mu modoka uyirimo kanyagirwa izuba rika kwica wice mu modoka arondo bagasohoka basikaye tudu mapiyo ni kana bakamaro basunika twigize imbere kangura inzoka imodoka nzima kubita inzoka nzima zima buse urutse kugigoma nari inzoka ejo muri bro to wallahi nari inzoka nuko imana izirya imemeza nk'ifi bro nari inzoka iziryo akuye zimeze nk'inzoka zimeze nk'inzoka eh nibinya mushongo nari kiriye nacyo eh ngo ariko santre pastor no tudame do Fatima imusanze bigeze kumurika ibiro by'ibinya mushongo abantu bakajya kuryayo nibice iyo nkuru no kunyarwanda no kugira hari mane muzo kwireba iriho ndi mu bantu batestinze uburyo bwacyo kiryo akubi nuko rero ya gukora bisobanuye nka bishyu by'ibyunzwe oya no bwiki cyari kizuru kinguru n'uhuje upfobye ingurube nari iki iyo mpamvu udakira grip ni igihanga wara nanyandurushe aka kiragira gihanga uretse gake akiryo hakubi ururimi rwayo noneho to uryo hakubi uko yabisobanuye yago ku modoko yabeshya abantu kuvuga ngo makacarishurwa kugira zenguruke ajye kugura bishobora gushoboka 30% kugura pana kwiba byashoboka kwa makacha yagenda akajya kwa kiza akavuga ati ndibera mu upcoming wakoza karimo karyoshye tukagure ibyo byashoboka uko producer barahemuka cyane cyane Bob Pro Bob barahemuka Bob basana bikindirimbo bamaze nk'imyaka 5 n'ibiri atarazi hani benshi adafata Bob mukubita ijana ngo wagaruka bwa ati 180 ndi nibangashobora kuguca 50,000 reka mbivuge ngo kubavuze se ngo bazankubita tuzaho uzaho ufite imbaraga za kubitundi nsha ntago bancora nubwo ni nka zitakirwana ariko tugiye mu mitsi rebiri ko nariko urumva rebi uyu mutwe nk'ukubise kwizuri cyo guhita kuko amenya 5 w'ikimasa ngutsikunira gutya amenya 5 yateva bakajya ku ruhande bakayabara mbona usa nk'uwaterana amabuye okay reba nkurumye noneho urumva ugasanga indirimbo ndagucimba 50 birangiye wishyuye nka 400 bro aproducer byo barahemuka aproducer mu Rwanda barahemuka aproducer bose nta n'umwe uvuyemo uretse kwa Crema wenyine Crema ari very professional akubwira ati ni 2,000,000 indirimbo zayibona kuwa kabiri uba wayibonye promotion nzayigukura nzajyana kuri Kiss FM kuri Radio Rwanda arayijyana kandi bakayikina ukabyumva uwo ni Crema abandi bose zero bose barahemuka element eh element yakuboneye umwanya se
umwanya kugumukira nawe yabona ewe ntiyabona uko element kugufata ntiyagufa element waboneka gacya kuri barabajama barenze n'aba diaspora gusa kuko bana element rwose ntago yawamubona cyane wamuntu yakubonera umwanya keretse abwo element ngo utumira udinga jya twiba eh wenda Bruce Melody nka rukuntu hari hajemo bahari ngo Bruce Melody akunda akora ngende bimata kumva rero yose akagenda yikubita ko muri kakashe agataye kubita ko muri nyine yebise karimo karyoshye agaruka leta kuri igitekerezo eh ikintu bahanze bari kumushinja so Makacha ntago yibindirimbo kubera impamvu Danny Vumbi ni inshuti cyane ya Melody yego Mr. Gabe inshuti cyane yande ya Melody Mico yanamwandikiye Samoya Junior Rumaga uvuga ngo Melody amusa ashaka indirimbo y'igishego Mico arahari ko yayimwandikira dafatanyije na Junior Rumaga Tanga na Mr. Kagame. Junior Rumaga yandika ibishego ngabagabo. Turi abantu batatu bibishego. Ehe. Umvise hariya nuko ahukana y'igatanya. Yego gwehe. Ngo umugabo ngo gukira igitabuze. Akaba dedera zikuvuga. Dede niwe mu actrice wakinze mu hariya coup de chapeau mu kushiki wanje Kerenia Pedusenge wakoze ibintu. Aho yaranye Captain Kibonga avuze. Yaravuze noneho umva kuko akenda guhera asunikiriza ngo nawe menya kiri gitambaga n'abandi dede ndi kuyamubwiye muri gatanya ngo mva kanako agira muri kase buri koko to ziba usaga hinda bateje bakobwa n'abantu bose muri iki gihugu seba ubwo ravuze za mu nama z'aba gatanya mu kazanizi mushize abasore zisaziyo seba ako shaka ariko narwe kwa mubwira I'm going to go to the house. Akongera akegeranuza uyu mujama mwita gute mujama muhanga cyane kayihura Mike e Mike kayihura kagagira gute agashyiramo burango nuza ngazi kwandika Bahari Ruth eh Ruth ni umwanditsi mwiza nawe rwose cyane hari nakandi gakoko kazi kwandika keza kari kuzamuka kibasumba confiance kibasumba kombatse nawe hejo ameze neza ni umusizi ariko numva ari umusizi ni umusizi ariko kwandika randika akora imisingi bisa hari undi wandika wandikira bose mu peti witwa Baritone ne wandikira Junior nuza Junior kizigenze yitwa Baritone. Ah. Nawe azi kwandika cyane. Akazamo na Narasine. Narasine kwandika arandika indirimbo z'imiki ya Rwanda cyinshi zizimiza. Arandika cyane. Akazamo na niyo Bosco. Niyo Bosco Bosco. Abantu bo kwandika menshi. Abantu kwandika menshi barahari. Kwiba igishoboka ni njye ndagera muri studio kumva akarimbo kararyoshye akaba yakiburya nta utiba. Amakuru ahari rero. Ngi impamvu album yatinze gusohoka ngo nuko iri ndirimbo nyinshi ziri mu birego. Ya Bruce Melody. I'm going to go to the house. Kwano negeje nekeje magatena uko ngaro boom kugurabo ntababeshye ngo bitari gusohoka ifite ibirego ngo nibiri niyo systeme diru technique ntababwire ngo kujya ngo kujya zahe nahe ibyo kujya mu bitaramo ngo nabyo birimo aho kantu karimo eh ariko ngo harimo ngo nturi ngo twagurutya cyo twagurutya turi limbo yaba copyright ngo umugo Aisimiro. Hello. Wiriwe neza? Yego. Ni Pone ikango amagaye ndi mu kiganiro kuri Free TV Rwanda. Eh ndakoma. Post wa watangaje irimo amagambo akomeye avuga ko bahatima kaca agenda y'ibindirimbo. Eh abanyarwanda abanyamakuru abantu bari muri social media benshi batandukanye bavuga bati ese koko Aisimiro byo yatangaje nibyo indirimbo barayo mwibye ukuri ni ukuye. Eh kuri gore. Nuko agenda y'indirimbo zacu gitegereje kumenya ukuri neza muzamenya ukuri neza album ya Bruce Melody ni isohoka album ya Melody
bivuze ko kuri album ya Bruce Melody sari indirimbo nyinshi batima kacaje iyi bakaba akazi mujyanira kabisa harimo ni yawe reka Romeo nawe kubaza nashaka kubaza nti aziba mu buhe buryo we azenguruka mu studio yumva mu project ari mu studio niko kazi afite kabisa akazi jyana akazi jyana ziko mu mashini ya producer akavuga na producer akamwishyura akazi muha avugana na producer akazi muhereza aho kazasanga project yaba aragurishije kandi atazi uburyo yagiyemo ibyo byitwa kuyibase cyangwa no kwigura n'umu producer abena mu buryo butemewe aba yayibye mu kiganiro twagiranye mushize na Bahati yabihakanye yivuye inyuma haba ari facts zihari zigaragaza ko ari ama project arenze imwe yanyu yaba yaratwashyiriye melody ubungo utizisize hanze melody ashaka kwita zikora no kuri album nazisohora yego utegereje ko zisohora tukabona no dutanga ikirego muri rebo dufite noneho n'ibimenyetso yego wowe biri personal umaze kubura nka zingahe actually was a good indirimbo zanjye bye ebyiri bijya kugeza izi ngaruka oya ingaruka ntabwo zabura kuko umuhanzi aba yararikodinze indirimbo yarazipangiye umva ko project zawe zatanzwe urumva rero hari imibare uba warapanze ihita ihinduka yego zaburiye ku muproducer umwe cyangwa n'abatandukanye n'abatandukanye Ahazi kura cyane ni hehe cyangwa biri mu bimenyetso? Ni mu bimenyetso. Aho azikura cyane ni? Uri ari kuri mission ivuga ati agomba kuzenguruka mu producer nyine abantu bose bari loko bose akabazenguruka bari muri Kigali. Kumva? Yego ndakumva. Yumva ama project agatwariza project. Yarangiza akazijyana muri 155. Yego. Biterwa n'imiziki myiza mufite cyangwa ari ubukene bw'abanditsi bari muri 155. Dore ko bivuga ko na Ken yagiyemo kandi umwe mu banditsi beza. Oya biterwa n'imiziki myiza dufite kubera yuko nk'uko umusaza yaretse kwivugira ngo ngo yabonye amafaranga ngo asigaye nyine ubu ngubu ni ugushaka abantu bamutekereza bakamwandikira. Nibyo. Urumva rero niyo system ahubwo bo niba nimba bakunze ibihangano byacu batubwire tuyibahereze batwishyure mu buryo buboneye tuyibahereze babahe n'amacredit cyangwa se njye niyo wanansaba credit njye naguhereza indirimbo yanjye nariri bro batabye credit mu buryo bwiza kandi ati indirimbo yawe nayikunze nzaguha credit nzagufasha muri ubu buryo ayiguhereze yego Icyizere kirekire ari kuri aba producer mwabureho indirimbo zanyu cyangwa muri kwanzura gutekereza no kubyikorera element ajya kuza mu muziki hari byari byamugoye gukora production ibya byamugoye cyane arabagiye bakora ama production n'amafilme kora ko babuze service nziza kuba bagiye gukoresherezaho ibihangano byabo murakomeza kwizera abantu cyangwa murabitekereza mu ndi buryo ubusanga wanakujeneka muri production wowe nago nsobanukiwe neza aba producers bagiye batanga izo ndirimbo zanyu murakomeza mubizere cyangwa muratekereza uko kwikora production ku giti cyanyu kugira ngo bavuge ati ibyo ndirimbo ahangaha bifite security kuko ari gihe ubyifitiye already kabisa gukorana n'umu producer ngo utizeye no kuzagivaho project ayiguhaye kuri external yawe wowe kasigara abishinje bibona kuba n'ubundi zagiwa twamwishyuye Alright. Ahanini aho umu producer ashobora gutanga igihangano cyawe utabije. Niko ashaka kugenda akavuga ati naguhaye session tura recording indirimbo ntabwo yigeze yishyura. Urumva we aba afite nyine 90% kubera ko yatanga igihangano cyawe utabije kubera ko nyine aba yaraguhaye session for free. Ariko ibyo ntabwo byagakwiye kubera yuko nimba yari amaye session for free nanjye namuhaye umwanya wanjye mwohereza ibitekerezo byanjye turakora kandi indirimbo ntabwo irasohoka kuba naratinze kuyishobora cyangwa se ari ukuntu umuntu aba yarapanze namubwira ati wenda njye nimpanga gushutinga nzakwishyura ikigumereza indirimbo yanjye ugasanga indirimbo ngo waratinze ngo ndayitanga aribyo byagiye bibaho no kuri noza kuri ukama ugasanga indirimbo yo ngo yagurishijwe ari anyways
ikimenye menye ugasanga nama background yaracyari mu ndirimbo ye kandi ndirimbo yaragurishije igasohoka ugasanga nyine ngo iki producer kiregwa yavuga ati ngi ndirimbo ngo wateze kuyishohora n'so producer gena gizasohora indirimbo yawe n'ubwo nicyo kibazo byari abaproducer bafite inzara cyane ugasanga ari kutwangiriza gahunda zacu kandi bari gukinira mu nzozi zacu bro yego kwiba igihangano mu by'ubwenge cy'umuntu ni icyaha kuki mutaganye mu gutanga ikirego ukabikora kuri social media zawe ko na tagging a label nibishobora gufatwa nka harassment kuri Bahati niyo label ya 155 AM ushize mu majwi oya naga ari harassment kubera yuko ubu ngubu kugira ngo ujye muri ubuyito utangara nimi nitangirizo kuvuga ati nimba gashopo nimba kuko hari benshi babicecetse kandi ago agenda bivugira abana bibwe indirimbo mukamugira umusazi sibyo yego urumva irani gashopo kugira ngo nimba ari n'indirimbo nyinshi bafite zitemewe babyibye bareke kuzisohora bazireke ko ntago ari izabo muri poste wa wakoze wanatajinzemo RDB uvuga yuko banitugira uti twiyambaza RDB bikaba ayubusa iyo ntambwe yaratewe kuri wowe RDB uvuga yuko igihangano cyawe ugikoze ukajya kucyandikisha abari cyawe nibyo abari cyawe yego ariko akagira indi ngingo itugonga ivuga ati nimba umuntu asohoye igihangano cyiwe mu majwi yiwe akoresheje melodi zawe bihita bibaho ko ugomba gutanga ikimenyetso kigaragara yuko ufite n'uza utanga nyine hagati yawe na producer ugatanga original yawe kandi urumva yuko ntabwo yahita ujya gutanga original indirimbo itari yasohoka yego urabyumva ushobora kuyitanga original ugasanga n'ubundi bashyiva kuri kuri gahunda y'izizasohoka tugana ku musozo iyi big energy team ni team bwoko ki nabonye ayitaginga cyane nawe nabonye wayitaginze ni team bwoko ki ni team irimo gufasha aba local artists baburanyijwe ibihangano byabo cyangwa se amahirwe bitewe n'abantu nyine bavuga yuko nyine tewe nta ruvugiro nyine dufite kubera yuko kuri isaha indirimbo yawe irasohoka yaribwe wajya kugira ngo ugiye kuyivuga bakakubwira ati barabifata nk'agatwiko bikarangira ucecetse sibyo ugasanga rero yagerageje kuvugira abahanzi bagira ngo nayi wenyine ngo bamwe basigaye bamufata kandi uriya mukobwa ibyo avuga ni ukuri ibyo avuga ni ukuri muri indasitiri yacu harimo ibintu utamenya bro kandi noneho biranagoye kuba wava inyuma y'amarido hakiri ibyo bintu urumva nimba hari abantu bameze gutyo urumva nimba ujya uganira n'umukire avuga ati agiye kumanaginga ukamwumvisha amaporojegiti yawe bikarangira kuri iyi sini ntibongere no kukuvugisha ariko ukazumva indirimbo zawe zahawe umuhanzi runaka haraterwa ugurwa amarushanwa yo kuzamura impano kumbi bafite tageti yo kuzamura umuhanzi wawe mwige mukagenda mukibaraguza mukaririmba mukagira iki kumva indirimbo zawe zaribwe urumva ni ibintu bitarugombye kuba muri indasitiri y'u Rwanda kandi barimo kuvuga ngo bashaka kuba ngo ku rwego ruzamuke ngo batuwe n'aba Nigeria tunari ngo Nigeria urumva ni ahantu twaba turimo kugana turimo kwibwa ibihangano byacu muri ubwo buryo turimo gupenetereza muri ubwo buryo alright reka ngushimire Asimelo kandi be strong nyine ubwo inzira y'amategeko iyo n'ubugiga n'amategeko ntabera amategeko azakurenganura nuko ngayo nguko warenza iki sinzi ukubigenza sinzi nuko ubikora
Usicyo nzicyo niko iyutegetse biraba biratungana bavuga bigakomera nimukirindiri uyu mutipe ibinatubwiye ibintu bikomeye cyane njye mvuze icyo nenzaho ibintu bikomeye cyane poste iyo uyireba utekereza indi yebitandukanye ariko version y'umuntu kuri telefone hari byo isobanura ndabararikira ikiganiro nabati makaca we ntago namuhamagara mu kiganiro hano kuri 3D TV Rwanda ushize yarabihakanya byivuye inyuma n'ibintu abangombwa ndahamagara muwo mujama mu kiganiro uwo mujama tuvugane asubwo se naba menye amavuta mu muriro ra amavuta nkari uyashumikire rimwe ngavuga ati ndi kumwe nabati makaca ati mbwira ukuntu nakwibye telefone sha wa gipeti ndabona nakwibye indirimbo ya gipeti ayo ti gipeti nawe ni ntunze wawe aha urabucana mbabarira seka twigerera ahantu Kalisa John K John saa saba z'ijoro n'iminota 16 aha posting ati kuki iribu ishyirwa mu majwi mu gutwara cano ya yago ni poste yasibye ntago yasibije no kuri Instagram iriho oya se eh kidoni yaba yarasaze ko ndiye kuri WhatsApp ese nkayibuka kuri WhatsApp yasibije WhatsApp yasibije ariko no kuri Instagram yaririho kandi be Instagram ya kidoni naho yaririho ah aya magambo maybe ko yahubukiye njye kubona nabisesenguye uko babaharo bavugaga bati ngo ribu basubye yago bwo kugenza icyaha telefone yajya bavuga ati biduhaye kugira turebe ndembyo WBJ yari yamureze ngo muri cyage telefone yari kuri ribu nibwo cano yago yagize gute yabuze yabuze bagati aya nuko ibi ndabyanze o ni ibyo ndabyanze cyira birarura oya reka nkubwire pastor korade nubwo yakoresheje umugani ukakagi ariko umwana kina n'imbyiroza ntakina n'abantuza yase ibyo ntago ari nyo bivuze mu byo ukina nabyo byose ahubwo abantu bari gutegereza ikintu cyangwa nkivuge abantu bategereje ikintu ntabwo ribi ishobora kwibaca n'umuntu uko ribona urwego rw'igihugu rw'ibyatsi cyari rukomeye cyane rukomeye rufite ibikoresho n'ubushobozi niba barayibyo wenda telefone iri gucungwa niba bahakaza muri za Pakistan na Buhinde n'abana ya Nigeria n'abanyegana hari abandi bibane wabaki abahinde Nigeria biba WhatsApp ijana WhatsApp eh subize se Pakistan ni cyano nabo abahinde nabo biba cyano abanyegana nabo ni WhatsApp nabo eh ni Ghana na Nigeria na South Africa ni WhatsApp. Eh. Kuko barakwandikira nk'ubu message ndayifite ndetse nkwereke. Akosha nange barayandikira. Barayandikira ibintu byinshi. Uretse we ngo no can you send me my number please? Save. Send. Eh. Send you send for you arakubaza kusaba gusavinga nimero ye. Mhm. None yarangiza agahita na gusaba do. Do ndebera do. Ariwe. None njamasubiza mu Kinyarwanda. Ngo nuyu mukobwa rero. Tabwa ati we njagaraza. Ko na uru mugome. Ngo numubwiye. Ngura amazi. Ko na uru mugome. Ndavuye ngo bayi namba yizo ya Trice uramaze akosha. Uyu mutwe ni twarumiwe. Wodi naye ni twarumiwe. Wodi ndivizi biri skama. Ndivizi biri. Ara sikama. Tekereza ubucyenge twati Beatrice ntago bavuti Betty. Yitwa Beatrice Beneth. Ntabwo ati ntabwo ndi interested njye. Ahita nkubita link. Iyi link rero, iyi ngiyi uri kubona aha ngaha. Iyi link nyifunguye. Wayibonye? Si uri kuyibona iyi link. Ndayibona. Iyi link nyifunguye, bite mwora kwaccessinga telefone yanjye. Singibi se, yanyandikiye kuva. Telefone yahita yinjiramo kandikira abantu ati amafaranga. Kuri eshatu z'ukwa karindwi. Nibwo yanyandikiye. Arambwira ngo share my link to the people and get reward of 50k immediately. Tell them
to chat me right now, so that I can pay you the 50, okay? Ndamwihorera yesterday. Hi, I heard about you. God is about to bless you if you believe. Say amen. Anyway. Nka bandi ngo bikira mara ngo hari ndabona kuri watu kuri Facebook kera ngo ntabyoreza ngo rusajya kwa satani sibi ndabonaga ngo sharinga ngo ubutwa ko bantu nk'icumi ngo tabikora guzajya kwa satani ibintu bibaho oya birago bibaho tambira ko bifunguye linki aheza urayifunga itaje bakazi kinga ko ngako kabikira mara bonekira kibeho bita byirodinga bikikaraga bikikaraga abashenje barimo baragenerateinga ama password yawe n'ibyo byose aka equity kanje cyo ugaturi imirimo igira iti rwambonye bahungu mwe aturimbira hasi ariko ntujurimbira hejuru eh okay imyaka ijwi ryawe ryasaraje urumva ko niba bimeze hari indirimbo uririmba bitewe n'ikintu ari kunywa ukurimba no kubyina eh urabona hari indirimbo itaga ngo I don't know. Urumva kangana gutyo no mugakute ndururu mwe ni mwe mugaka muyoboye kutwarya ku mito mwe ni mugoro runyerera wa magana jdc sindayigaye yego ubwo mbese ntsimbo kinze injiramo ubwo mbese ntsimbo kinze ngo ngiye handi hakabije kudupeti rero kano kano kuri butika ka 108 cyangwa se huko ma super marishe nka 107 yego hari nyina hasa aho ngaho uhitufata DJ ndika kubaye jiko ni kofi nk'umusazi ndika kubaye jene umazi ni wowe uburi muracuranga kuri Bluetooth abafite akampuri cyangwa se bari ndivuga ngo ngabana na barara yego ngo reba amajwi none ziri kumwe ntore ko ndakonda rakumbi kandi ziri kumwe ntore nuko noneho aho ngaho naho gapetika buri amagana ngo cyangwa amagana nane mu gihumbi sasa rero urumva mu gihumbi ni handi ubushusha wegamye ufite na iPhone gatoya eh ku gapetika igihumbi uretse uretse winchogoranye yinda mirira yerekana abone ko maze kugira udufaranga duke duke aho ni mu gapetika igihumbi rero aha ni ku gihumbi ni ku gihumbi wiciye aho ngaho uzajya wumva ureba bafite utwayaresi twato na hato nyine twumva baguhereza ugahita ucuranga utangiye kugabanya ugiye ngo nyirusa kugace gake ariko zamara kugeramo ugahita ngo amaze pata mare pata mare pata enda amapinda enda enda Bazanga bamuzaniye iki bro Savana iyo nyagwa Savana igura bine ari imwe muri butike ubwo gese birangira ibyo ndapangaga byose byose bibihagarara no no Savana mugo washaka kunywa 28 kibasinda ubwo ngo naho ngo tugeze twagiye hagana ubwo urumva ko narimo ndaririmba cyagiye ndi kuhejuru naye ndi mu gapetika igihumbi kamaze kungera yego uru twagiye ahantu tumuto wayini sha cyaje wa proje mutu wayini sha aha kuri grid hotel umwaka wayini ni kwitse I'm going to go to the house. Hari system ya jo basore bikigari itogarara
Tire manager. Ariko ura mukobwa muramwirukana ko nabonye adashobora ibintu byo guseriva ngo bamukabare kanje. Mhm. Ohereza amafaranga 1400 kuri telefone arakabazo ngize mpita mbikemura. Mhm. Nuko nguko tuvuga. Yego. Ngayo nguko. Hakaba hanyuma rero, kansoreza hanyuma. Mhm. Hazanya mirambo. Cyaga sahandi handi ibigura nka bibiri. Wamara gufata petimiti kingi yawe kuri kibiri cyawe. Ukimara gufata umuziki. Umwana mwiza yita hazagata gushira gwede gwede imbere ugatugira gucuka mushira imbere ubundo ukavimvira pete mitsingi ya uzamuka gutyo eh uzamuka ujya mu bicu ujya mu bicu ujya mu bicu aho ngaho naha bibiri tuti bagiye ko arahandi muri Kigali igura 75,000 habiriwe 500 habaho naho ukayinywa ukimara gupfundura gucyo kigupfundurira uko umwana ubonye ufashe pete mitsingi ya 75,000 harahari aho hazari ya za Rwanda X hari 5,500 gutyo barayurije oya wongye wa bibiri bro Dukino cyabaye ngira kansoreze kuri indirimbo kanyereye nyisorezeho soza se urushaka ko dusoje musoza ibyo ndi gushaka indirimbo yitwa Soweto yego tugana ku musozo sowe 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 Soweto I'm sowe sowe I'm crazy for you uzi impamvu se atinye kwisoza whenever you are we ntago nyize cyagenze bite yarasoreye wabona muri kuri TikTok muri iminsi. No wantu menyera ko indirimbo yawe izatwika cyangwa se izagurumana. Yego. Sowe sowe tayo kubise hanze. Uyu munyagwa ngo ni kirisezumere naba hanze. Shaitazana. Abashize hanze se kuma. Ati ndagukoma mero. Mero dashyizeho abana nta muntu uri kwikorera challenge. Nusore ndiko nta mukobwa wikorera challenge. Mukobwa bize. Uzahita ucisha amagakuba. Nacyo uri gusobetamo. Zero. Melody iyi meshi ramworohera hago byakunda impamvu meshi tamworohera Melody kisize nyuma yisoweto nako yisekoma arakubita hundi muzigo cya kisize n'ikinatinya n'igitinya ibaze kugira ngo barekure mirere pana ari kuri mu kamera abandi wasinze eh mirere iyo mara kuri kuri mirere kita gikubita ase ono kamera yari itaje gukundwa sekoma sekoma ndagushimiye bwana Jean-Vier Romeo munyamakuru ufite isura nziza mu Rwanda merci beaucoup nuko mutajya mona ariko ni afite agasura kuri je vous en prie oh mon dieu j'imani kunda abagore turi kumwe kandi na luxury garden palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège kubukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira no gibatandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza ikuwego rwo hejuru ifuza kubagana wa makozo 7 8 0 7 7 8 7 undi urugero rw'ibiro byawe turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro wa makuzo 7 8 7 8 7 4 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa